Amazina ni Kamindi Joshua kanimtamu ya so aka Babyface makazana nza muri The Josh Challenge y'uyu munsi ni iyi. Azimwe mu nsengero mu byukuri bamwe batangiye gufata umwanzuro ko batazongera kuramya nanone. Ariko no mu cyumba ushobora no kwiramya. Ngaho gusa hari n'abadafite amakuru ko mu byukuri zanafunzwe ari bo bande. Tujya gusenga muza tujya gusenga tujya gusenga muza tujya gusenga Dusengaye kandi insengero zarafunzwe. Naho bajya uko nabasengeraga mu buvumo babakuyeho ahubwo icyo nibaza mu byukuri mwibutse kwifotoza ko munzi ko mu byukuri bamwe mutazongera kubonana. Ifoto y'urwibutso barayidusigiye. Ibyo ni byiza cyane gusa icyo nshaka kumenya mu byukuri kwa Pastor Julienne ho niba bafungiye. Ntabwo bafumika usabaze baramu. Ntabwo bafumika uramenye mugafe kuvuga. Reka Pastor Julienne ibyo bavuga nibyo. Witwa no kutamenya who you are. Turubwoko butavumika. Ndumiwe ubwo bwoko n'ubwa mbere mu byukuri mbwumvishije. Ari ubwoko butavumika bwitwugabanya mugisha. Ufite Imana nyamana igendera muri bo. Ntabwo bavumika usabaze baramu. Ntabwo bavumika uramenye mugafe kuvuma. N'abanyamugisha bariya ntabwo bavumika. Haleluya. Ubwo mwakurikije mu byukuri byo leta ibasaba ahubwo icyo mbaza Theo bose babireba mu byukuri ibintu byo gufunga insengero nkawe wabyakiriye ute? Ambassadors of Christ mwebwe mu byukuri nka Ambassadors of Christ mu byukuri mwumva mwashima. Igatuma tuzimbere Imana dushima. Nubwo twaba tunyura mu bigeragezo hari byinshi byatuma dushima. Ni iki mwebwe nka Ambassadors of Christ mwashima? Ambassadors of Christ turashima. Nyamara kuri bamwe ntibyumvikana. Ukurikije ibyago twagize uvuze gushima ntibyumvikana neza. Harya mwagize ibihe byago kugira ngo abavutse nyuma mu byukuri nabo bamenye ibyabaye. Utuje neza ukibaza ibyiriya manuka. Byarashobokaga ko twese tugenda ntihabe n'umwe uvuga ya mateka. Nimwumva se mwabantu mwe namwe mugomba gushima kuba barafunze izo nsengero. Wenda hari impamvu runaka ugomba kuba washima ahubwo icyo mbaza kuki bamwe batabyemera ko bagomba gushima. Medi niki gituma mu byukuri mutagomba gushima? Nyumva nashaka gushima. Shima umwanya urahari. Isembere mbugene. Ubuse wabura mu byukuri icyo ushima? Wavuye mu muziki usanzwe ubu ngubu usigaye uririmba gospel. Iki nanone washatse umugore. Iki nanone twumvishije ngo yakubise n'urushyi. Ubwo sibyo ni wabishimira? Yego byaba byiza se cyangwa bibi ugomba kubishima. None se urwo rushyi mu byukuri yagukubise n'ibyatumye uba umugabo ugatangira gukora inshingano z'urugo ni wakabishimiye? Yego. Niwumva nihe nama noneho nkamwe nka Ambassadors of Christ mu byukuri mwagira abantu ko bagomba gushima kuba insengero zafunzwe? Muze shuti dufatanye tubyumve kimwe birakwiye. Ibibazo byose twibaza mu mitima Imana ibifitiye ibisubizo. Mwe muri kurira kubera insengero zimwe zafunzwe nimwe muri kubwirwa. Mela bordera farbia kerma della bordas
Le mordila, farmia. Oh! Ni mu muhoze nyaboneka. Iwerere numva guhorera kumubaza Yesu numva imirindi yagaruka nshuti ihangane aje kukuruhura maze ijwi ryawe mukobwa w'Isiyoni ayihora ihorere. Theo bose babireba wowe mu by'ukuri ni warize mu by'ukuri kuba insengero zimwe zarafunzwe. Isi yamaze kuba mbi ntigikwiye kuba icumbi hadutse ibinyirukankana haje bifunga amayira haje indwara zidakira haje ibizana ibyorezo iyo narira nkahogara sinabona ungirira impuhwe. High vibes ubwo mwe muzagaruka mu rusengero ra Muntu bw'ibyo birarenze sente yahani yabyumva none ubwo mwiyemeje mu by'ukuri kuva mu rusengero kwari zitafunzwe. wenda reka tugende wabona ibyo sengari na Nyabingi. Ese Israel mbonye ko mu by'ukuri muri bamwe basaruraga amafaranga mu nsengero zimwe na zimwe kuba mu by'ukuri zafunzwe zimwe bimeze bite? Erega si wowe nyine. Oya se kandi abo ndabakubajije se mbwira ubuzima bumeze bute? Gusa ku rundi ruhande biravuga ko ubuvumo kuba nabo barabufunze Israel mbonye ngo nimwe mwabiteye ngo ari byo babasanze mu harya ngo mwari muri hehe? Wari mu mingaze juru twambaye ubushwambagara imisatsi yatonze ikibe. Yego mwami Rehobote gira uyu muntu inama. Sani muze yo kwibibiri yayo arisengero n'umwuka buri. Wari mu mingaze juru twambaye ubushwambagara yo ahubwo abari mureko usabanye kandi imibiri yayo ihimbaza Imana gusa. Aline Gahongayire bitewe n'ibingibi Israel mbonye mu by'ukuri yakoze bigatuma bafunga abantu basengera mu butayu. Urumva gufunga mu by'ukuri insengero n'ibindi bikurikiraho bitari ngombwa? Ndanyuzwe mu mutima wanjye. Israel mbonye wowe nunyuzwe mu by'ukuri n'imyanzuro yafashwe? ndanyuzwe. Gusa niba ari hano ibintu bigeze mu by'ukuri mureke bazifunge. Ndabeshya mama. Icyifuzo mfite nuko bafungura bigakorwa bari kusenga nico cyifuza nico. Ese mama tuvugisha ukuri tuvuge ko mutunguwe? Kwatunguwe pe? Gusa mama ndagira ngo mubwize ukuri ko hashize imyaka myinshi bababwira bino bintu. Baduhaye imyaka 5 ngo tube twabonye abayobozi bafite ibipapuro. Imyaka 5 byari bitunanijeho iki? Ahubwo twagiye mu mpaka. Ariko ngo urupfu rwigeze kubwira umuntu sinzagutungura. Ninza kugutwara nzakuburira aramwe ati rwose uzamburire ntuzantungure. Aricara agiye kubona abona ruraje tugende. Ati ko ntunguye. Ntutunguye. Igihe natwaraga umwana munsi yiwawe sinakuburiye. None se baduhaye imyaka 5 ngo tube twashatse aba president. Ntishize kuba tugomba kugira insengero zifite imifata nko. Iryo tegeko ntiturizi. Ubu turatunguwe. Na Yesu nuko azaza. None wewe mama mu by'ukuri mureke tuvugisha ukuri. Mu by'ukuri baramutse babaretse mugakomeza mugasenga yego bakanavugurura n'ubwiherero mu by'ukuri butavuguruye bumeze nabi umwanda hehe mu by'ukuri tuvugisha ukuri. Urumva ingaruka zabiziye? Ingaruka zabibyaha byinshi kubera kudasenga. Nge mbona mu by'ukuri ari Yesu uri kudutenguha. Mu by'ukuri yaratinze ntaze atwara abakiranutse be. Ntago bitangaje erega namwe nk'abaririmbye namwe mu by'ukuri ni mukirata Yesu ngo mumutera imitoma nk'iyo mwamuteraga mbere.
urumva none ndebera indirimbo musigaye musohora kino gihe. Yarakibirinduye akicara hejuru Yesu wacu ni muzima ese ni muhumure. Yarakibirinduye akicara hejuru imushyiraho we nta kibazo. Bawuretseho gato yabirinduye iki? Njyewe nakubwiraga ijambo rivuga ati Yesu yarakibirinduye akicara iki nyine agiye kwicara abantu bakuzonze. Bicarire baragaza ibyo muburakaza byicarira. yego Yarakibirinduye aski nyoberwe impamvu rwose azaza nk'umujura. Ni The Josh Challenge.